Yes, vamos cyane nka nkota muri filime nyarwanda cyangwa se muri sinema nyarwanda. Ubu ngubu ngusanze muri muri kuri set uri gukina filime yitwa True Love. Ya ushobora gutangira utubwira ukuntu ndabonye iyi filime muri rusange na role yawe muri iyi filime, ku buryo abantu bazayireba cyangwa se washishikariza abantu kuzayireba bafite amatsiko bitewe n'uko uri umukinnyi w'umustar uzwi uri no kugaragara muri iyi ngiyi. Urakoze cyane. Mu by'ukuri iyi filime ni filime nziza irimo inyigisho. Ndatangira nivuga ukuntu nahemutse, kuko narwanyije umwana wanjye wakundanye n'umukobwa, ariko akundana n'umukobwa turwanya umusore wundi w'umukene udafite ubushobozi, ariko biza kuvamo ibintu by'intambara. Mu muhungu wanjye arafungwa, umukobwa w'inshuti yanjye nanone ari we bita Ngarambe arapfa, adusigira akana gato. Yumva ko ni ibintu birebire cyane, birimo ikintu cy'ishuri, kugira ngo twereke urubyiruko ejo n'ejo bundi uzakunda, azakunda uwo yumva ashaka, afite liberite totale, gukora icyo yumva yishakiye. Yazana ikimuga, yazana ucitse akaguru, cyo biramureba ntaho bihuriye n'ababyeyi. Apfa kuba yamukunze, apfa kuba yamukunze, cyangombwa gusa no kukuzanira uwashaka, nawe ugahita umufasha. Mu kanya wasohokaga uvuga ati Ngarambe, Ngarambe, Ngarambe. Ngarambe ni nde muri iyo filime? Ngarambe ni inshuti yanjye twagiranye igihango kandi tugashyingirana. Ariko ukuntu wavugaga muri kariya gace wavuga ko ushaka kumugirira nabi. Ngarambe yarampemukiye, yarambeshye, abeshye umuhungu wanjye ko bazamushyingira, ariko ntibyaza kuba. Amushyingira noneho umukobwa yigira kuri uwo muhungu w'umukene, kandi umuhungu wanjye avuye muri Amerika afite ubushobozi, kandi nanjye mfite akantu, ariko biranga birapfa, yigira ku mukene. Niyo rero niyo ntambara twariho turwana. Avuga ati Ngarambe kabisa. Numufata ni danje. Ubu ukina muri filime witwa? Nyina nitwa John. John. John ubuse rizafata kurusha nkota? Rizafata. Rizafata kurusha nkota? Kuko maze kugira amazina menshi, ukurikije amazina bagenda banyita nyine. Ariko nkota niryo riyahiga kabisa. Ushobora no kutubwira wenda nkawe ukurikiye filime arafatigize kutubwira kuri amwe mu masomo atanu umuntu yakuramo, nawe ushobora kutubwira atatu wenda nyuma y'urwo rukundo rw'ukuri. Amasomo irya mbere nyine ni iryo ryo kureka abana bakagira liberite totale mu rukundo, bumva bashaka mu rukundo. Irya kabiri ni ugutanga amasomo mu rubyiruko kugira ngo icyo kintu kitazongera kuba, no mu babyeyi bazayibona no mu bandi bantu bazayikurikira bazirinde kujya binjira mu bibazo by'abana bakundana. Cya gatatu navuga ni uko habayemo intambara yo kumena amaraso, bakirinda icyo kintu cyo kumena amaraso, kuburyo ikintu cyajemo inzangano burya biba bigendanamo n'ikintu kibi icyo ari cyo cyose. Iyo hajemo inzangano hakajemo ishyari, imiryango irashira ikahashirira. Nicyo rero twakurikije muri iyi filime. Ni filime nziza cyane, ku minsi iri imbere izaba yotsa, iragurumana kabisa ukurikije ziri hanze, izaba itwika. Yababa we, ni ukuvuga ngo kutayireba ni ukunyagwa. Yababa we, kutarukute ni impumyi zizayibona. Agana agaruka bamushyira reba ukuntu asigaye yataye ibiro kubera uriya muryango mubi. Ahubwo mu kanya ndahagurutse njye kureba Ngarambe, njye nawe turumvikana ntabwo ushobora kwihangana. Yarambeshye ngo twahanye igihango, twahanye n'uno arakishe, ariko arambona ntabwo ushobora kubyihangana. Reka wenda ngaruke kuri wowe, ubundi nkota ni muntu ki mu magambo makeya? Wenda wivuze wavuga urugendo rurerure ariko mu ncamakeya. Nkota ni umuntu ukina filime, nayitangiye 2006.
nkomeza guherekeranya nayo ndayisukuma ndayiherekeza kugeza n'ubu nkiyiherekeza uracyasubika usunika dusunika dusunika twahitangiye turi abantu bake ariko kinshimisha nuko maze kubona harimo urubyiruko rwinshi mu minsi iri imbere biragenda biba neza kuko uretse iki cyorezo cyaduhagarikiye ibintu cyatwiciye ibintu naho ubundi proje nyinshi zari zimaze gufata umuriro harimo urubyiruko ubona hatangiye kuzamo n'akantu k'agafaranga ariko noneho korona nayo yarabyangije ariko mfite icyizere ko mu minsi iri imbere bizaba bimeze neza wayitangiye kera ubona gute umwuga wa sinema ubu ngubu ahantu ugeze umwuga wa sinema ubu umeze neza hafi urubyiruko rwose rwarahagurutse mu minsi iri imbere filime y'u Rwanda izaba imeze neza cyane ubona hakiburamo iki nk'umuntu watangiye 2026 ushobora kuba ufite ikintu kiburamo mu banyarwanda nta bashoramari tugira abashoramari tugira n'aba babikora ni ukwirya ukimara ariko nta vure abashoramari ntawe ni umwuga wakize umuntu cyane rwose ugakira nta kindi kintu ukora ugakira cyane yani hari umudage w'umuzungu w'umudage wigeze kutubwira ati filime nyarwanda ni filime nziza cyane ati rusha n'amanigeria ati kuko nigeria washyiramo ibintu byabo byo muri kiritire yabo ati ariko iyo abanyarwanda usanga ari iri ku murongo ati ni filime nziza icyo yangayeho yuko yavuze ati ni uko batayishyira mu ndimi abantu bose bumva isi yose ishobora kumva ati nawe ni sinema nziza kuri production ku mikinire inkuru byose bisaba n'ubushobozi byose bisaba ubushobozi ahubwo no kuba muhatana wa mugani n'ubwo bushobozi nabwo n'abashoramari nabo ni ikigaragaza yuko kandi urabona muri kiritire y'abanyarwanda ikintu cyabo cyose bagikora bitonze n'isuku cyane kiritire kugira ngo ikintu cyose kibe cyiza nicyo rero umuzungu yashimye avuga ati ntabwo bihuye n'iby'abanijeri muri True Love ukurikije abakinnyi mwagiye mukinana ubona bihagaze gute wenda urwego rwabo nk'umuntu umaze igihe ushobora kugira komantere wabashyiraho harimo abana b'abakobwa bazi gukina ariko nabonye hano twakinanye nabo burya ikintu kinanira na cyane ni script kuyiburoka mu mutwe ariko nabonye baragotomera barebaho kandi ugasanga ntabwo bitinya kuri kamera ubundi kera yaguviraho ufotora ugasanga umuntu arareba hirya afite ubwoba akagira ubwoba ugasanga arahinda umushyitsi ariko ubu hafi ya bose bamaze kubimenya ubu biroroshye rwose ugereranyije n'ukuntu mwatangiye biragenda bitera imbere raporo ya mbere y'igihe twatangiraga bahari abavuga ngo filime nyarwanda zimeze nka teatre na niki bazipfobya ubona hari umuntu wese mu rwego ariko rwa production umuntu wese afite uko avuga ntawe uzabuze umuntu kuvuga uvuga icyo ushaka ukavuga ikibi ukavuga icyiza ariko ubundi noneho kuvaho YouTube yaziye niyo yagiye isubiza ibintu inyuma umuntu arazaga akitsamura akaba yashyize wafungura ugasanga ntibifashe wakwitsamura ugashyira kuri YouTube ariko ubundi ni filime isinema nyarwanda wayikora neza nta gihugu na kimwe itajyamo kandi urabona ari ibintu uzakomeza gukora mpaka na nimwe uzabona mubivuyemo mbazamure mpaka mbikore mpaka mbikore mpaka mpaka abantu benshi bitewe n'ukuntu ukina uri siriyasi ntabwo bazi ko uzi gusetsa cyane natunguye n'ukuntu usetsa abantu kuri iyo turi hano iyo turi kuri dukina twese tuba turi bamwe kugira ngo nibura n'umuntu uje mushyashya yisante kwe muri kumwe tuba dukina tumburaga tuganira ariko nawe wiyiziho akantu ko gutebya kuganira cyane reka rero ngushimire sinzi hari ikintu wakongera wenda ukabwira abakunzi bawe yaba kuri iyi filime True Love yaba kuri wowe kariyeri yawe muri rusange urabona wa mugani korona nayo yakomye mu nkokora ibintu byinshi birimo na sinema ariko tuzayitsinda tuzayitsinda ariko 2020 wayibonye ute wenda mbere y'uko usubiza icyo ngicyo 2020 bayivuga twayitangiye neza
bana yivuga bavuga bati 2020 kabisa nkota yumvaga ari umuntu uza mu mezi ya 2020 kuguruka uri mu bicuje ariko noneho corona izamo abanje imvura oya imvura nta kibazo buriya imvura ntabwo akurikiraho inzige ntabwo bwa imvura lolo haza corona rero rangiza byakangaga ariko icyaje kwica ibirundi okay yara gutunguye kimwe n'abandi bose twese kuva wavuka nibwo rubonye ibihe nk'ibi nibwo n'ibintu nk'ibi ngagirikira rero ngira abakunzi bawe ndabwira abakunzi banje ko sinema igiye gusohoka bagomba kuyireba bakayitabira rwose bamfashe bazayirebe mbese barebe bagereranye n'izindi barebe wa mugana ureba ushyireho na critique uvuge uti ibintu ni fo cyangwa ni byiza ariko waruye reba hanyuma ugire icyo uvuga ariko wemera ko umuntu ashobora kuguha critique mbi cyane uranabikunda umbwiye uti wakinnye nawe ndakwemera ndavuga ni sevure nyire kuko nakinnye nawe ubwo nanjye ejo n'ejo bundi nkikosora buryo umuntu utemera ko yakoze ikintu kibi nta bwenge agira wemera ko umuntu agukosora ukakubwira ati hariya wakinnye nabi cyangwa se wicijisho hariya wahoze ukina wicijisho ibyo ubutaha ubikora niba ibintu bitatu n'ahe mahama atatu nkota agenderaho yubakiyeho ubuzima bwe bongewe ikintu cya mbere nanga ikintu cyakwica izina ryanjye kwangiza izina ryanjye kwangiza izina ryanjye gute bo kuba nahemukira umuntu banangira izina ryanjye cyangwa unyura hariya umuntu avuga ati yarampemukiye ndabyanga cyane icyo kintu kigenderaho cyane kuva kera kabisa cyubakiyeho ikindi kandi ni discipline imyitwarire yanjye ni discipline imyitwarire myiza nta buhemu nta bugome ntabwo kabisa cya gatatu ni uko mbana n'abantu neza kubana n'abantu uri kumwe n'inshuti mukaganira mugasabana mugakina mukazana ibintu bya brag ubuzima n'abantu utari kumwe utafite abantu se wabana ni inyongezo akanyuma k'inyongezo kihame akanyuma mu bintu nkunda mbese nkunda siporo nkunda umupira uranayikora n'ubu nayikoze kera narayikoraga waranakinaga football oya ntabwo nayikinnye ariko nayikinnye ndi umwana nawe nkunda umupira cyane nabyo biri mu bintu bituma ubuzima bwisunika natangiye kureba umupira muri 1989 hakiri rwa televiziyo bumeze nka microonde oya za zindi za noir blanc ufana n'iyi kipe mfana izo hanze mfana Chelsea ubu ngubu Chelsea hano ndi umureyo Chelsea ubu ihagaze ubururu mbese nyine ndabwita ariko Chelsea ahantu ihagaze ntabwo ari heza cyane ariko tuzareba umwaka utaha na Rayon Sports ubu ni ubururu kabisa ubururu n'abafana bari ubwo muzahurire muri True Love cyane rwose ndababwira baze barebe gusa nta kintu urakoze cyane murakoze namwe